yakurinze byajishe imana iragukurikirana iya kurinze cyagihe nubizakurinda naho yagiye nubiracyahari inzira zose wanyuzemo wagombaga gupfa ariko hapfuye ihene ibibazo wanyuzemo byari birebire insangano zo mu miryango mama zari ndende ariko hapfuye ihene uracyari muzima reka mbabwire sinjye ngira ikibazo cyo kubabwira icyo Imana ibwiye kuko nzi neza ko ari Imana yabimbwiye ndagira ngo nkubwire ngo wamaze igihe usenga uvuga ngo Mana ibyanjye bizagenda gute ndi gusenga Imana nijoro yambwiye ngo umbwirire umuntu wari ubuze ibyiringiro ngo ndi Imana ije gutabara vuba hari icyo umuntu enga akumva atageze agomba kugeza perevokidre hari igihe umuntu aba mu kigeragezo n'abagenzi be ntibabimenye Imana yambwiye ngo ije gutabara abantu bari kugeragezwa nk'uko Imana ibishaka ariko ubundi ibi bintu murimo murabyumva Zayoni byagenze bite ni Zayoni tempo cyangwa byagenze bite murimo murabyumva nasenganye n'umugoyi aravuga ngo Imana iragambaga ngo Imana iravuga ngo Imana iragambaga none Imana iravuga cyangwa ntivuga umugoyi yaravuze ngo Imana iragambaga Imana ikivuga uzi ko Imana ikuzi ikamenya naho waraye ugiye nijoro uzi ko Imana ikuzi ikamenya n'abakubwiye ngo ntacyo uzimarira uzi ko Imana ikuzi ikamenya n'intambara ufite muri aka kazi Yesu ari kuza abantu gukora umuntu akitwa ko akora ari umushomi tego Imana yanjye ariko Imana yambwiye ngo ije gutaba ije gukurikirana ibyawe ni Imana ikora intelligence yitonze yasanga urenganika kurenganura nge ndabaha ubuhamya uyu munsi ndabaha ikintu bita ubuhamya muvuge ngo amena muvuge ngo amena amen ubushize nababwiye ukuntu nakaranze mu mavuta y'agakiza mu gitunguru cy'ibyiringiro narabibabwiye gitunguru cy'ibyiringiro burakizi amen ubundi hari igihe ubyuka ndagira ngo umbwirire umuntu ngo ibintu warambiwe n'Imana yabirambiwe ukabyuka ukumva hari ibintu warambiwe ukavuga uti ibintu ndabirambiwe ibintu byo guhora mfundikanya ndabirambiwe Imana nayo igahita ibirambirwa mufuke ngo amena igahita ivuga ngo shizeho iherezo ese wowe uracyabigundiriye ijambo riravuga nturyakire uragira ngo ibigenze basi mfashe hano uri wa muntu ngo ibintu warambiwe ubona ko warambiwe kandi ugikiranukira Imana n'Imana irabirambiwe Imana irabirambiwe umunsi ko turuta Imana duto reka nkubwire reka nkubwire perevokidre Paulo ngo igihe kimwe ngo yakunkumuriye mu muriro ngo babandi bategereza yuko ari bubyimbe cyangwa ari bupfakindutse ngo barabibura barahindura baravuga ngo ni Imana uzi n'ibindi muvuge ngo amen harimo ikirere tari sawa mpagaritse imbaraga z'abadayimoni mu izina rya abakuru abavuga butuma mu izina rya abarozi n'abashwezi mu izina rya yo kunaniza itorero mu izina rya Yesu urakurura sha wowe enito paidi ki decide mani guhane ndebera ati umuntu akaza nta kindi kimuzanye akavuga ati ngiye kunaniza abakozi b'Imana bananirwe hararirwa kuvuga ati intego mbwirira umuntu mwicanye ngo ntibazate intego dufite intego perevoke decide zamura amaboko mpagaritse imbaraga z'abadayimoni mu izina rya Yesu zamura amaboko zamura mu izina rya Yesu nabaye mute perevoke decide zamura amaboko haleluya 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 eni topaidi ki decide iki ni igihe cy'itorero kandi nta muntu wagikuraho igihe cy'itorero murakizi
igihe cy'itorero terevoke de side ni igihe cy'itorero guhemburwa. Uzi ko mbonye umurangi hano waje ngo aje gukurura abavuga butumwa wade. Ego karahiye karahiye kazu ka daimoni ubuturo bw'Uwiteka buri hafi kumanuka. Karahiye karahiye kazu ka daimoni ubuturo bw'Uwiteka buri hafi. Iye karahiye karahiye kazu kanya zicawe ubuturo bw'Uwiteka buri hafi kumanuka. Imana yampamagaye irambwiye ngo enito pahini kidesign mube maso kuko hari byabajemo umuntu ni mugari urabise ko umuntu ari mugari ubu mpamagaye abantu bagiye kwa rajabu hano mwazamura kwa rajabu ngwiwanyu ntibikora vuba ukajya kwa rajabu bazamura. Nerutse kwigisha niba ture yarimo nk'abantu ibihumbi bingahe mbajije abagiye kwa rajabu mbona ni nk'icya kabiri kandi bari mu rusengero. Kwa rajabu ni umupfumu ngo ukomeye ngo hari gihe rero umuntu anyarukirayo ngo ibyo wabo byaratinze akabakwegera akabakwegera ajya kubona mukabona abantu barashira mu rusengero abantu barivovota abantu ntibakura. Ariko shareka mbabwire Imana yambwiye ngo ije gusuka ububyutse hano ku buryo abantu bazabureba. Haleluya muzampamagara Imana ngo ije gusuka ububyutse muri Zion tempo ya hano ku buryo abantu bazaza kuvoma hano kandi Imana igiye kubikora kuko ni Imana itajibeshe. Reka mbabwire muvuge ngo amena. Haleluya buriya muzi hano biti Nyarugenge muri ADPR Imana yageze ivuga ngo igiye gusuka ububyutse. Imana yasutse ububyutse ku buryo abantu bose baruzura bakanahagarara. Ntimwazi Imana yifuza ikintu iragikurikirana. Muvuge ngo amena. Reka mbabwire hari ibintu tugiye guhumisha uyu mwanya. Umugaragu w'Imana Elisa ngo ingabo z'abasiriya zaramuteye akabiri bica bitandatu arangije arahaguruka aravuga ngo ingabo z'abasiriya nizihume mu izina rya zirangije zirahuma. Ndagira ngo munyemerere muhaguruke tugire ibintu duhumisha tukibona bitukanira perefokite. Tugiye guhumisha ingabo z'abasiriya tugiye guhumisha imigambi y'abadayimoni. Migambi y'abadayimoni nihume mu izina rya Yesu. Ndagira ngo ikintu ubona kikubangamije ukibwire gihume ukivuge mu izina. Nanjye ndavuga icyanje niba ari ubukode niba ari ibibazo niba ari abana bakunaniye niba ari ubushomeri tugiye kuvuga ngo ingabo z'abadayimoni nizihume mu izina. Ibihiga itorero nibihume mu izina. Ibihiga korari nibihume mu izina. Vugira ngo iyi si yo nzira kugira ngo iyi si yo nzira isi yo nzira n'uyu si wa mudugudu genda ubyirukane bijye mwa Egiputa. Imana ije gutabara itorero hano. Imana ije gukubura ibidafite umumaro. Imana ije gutanga agakiza gafatika. Imana ije guhindura amateka. Imana ije gutanga ububyutse. Imana ije gutanga akazi. Imana ije kubura dosiye yawe. Vuga ngo nibihume mu izina rya Yesu. Bibwira ngo nibihume. Uti mwa badayimoni mwe binyatsi nimuhume. Bibwire bihume. Perefoke de side. Twahawe ubushobozi. Zabura amaboko. Vuga ngo nibihume mu izina. Zabura amaboko uvuga ngo nibihume. Nibihume. Ibyateraga urugo rwawe.
tuvuga ngo nibihume ibyateraga urugo rwawe nibihume ibyateraga itorero nibihume ibyateraga umwiryane nibihume ibyatumaga mutagira amahoro nibihume nibihume mwizina zamura ibiganza uvuga ngo ndizeye ko bihumye perefo ki decide imana ibaho umugisha amen gusenga nuko bijya bigenda ari ibindi imana ihumishije mufuke ngo amena nateganyije ko turi jump iki cyari igice cyo gusenga no guhumisha imigambi y'abadayimoni no gusuzugura satani hari cyo bita gusuzugura satani ukamubwira uti ndagusuzuguye jambo ryavuze ngo nzagukurikirana nzakubera gikurikirana nzakugeza kuco navuganye nawe nzakugeza kuco nagambiriye nubwo abantu bakuretse genda cyakukunda nubwo abantu bakuvuyeho ngwitayeho nubwo abantu babaririza ibyawe ndaje ngutabare abantu niko babaye kuki mwishinga abantu umuntu agukunda hari icyo ufite Pawulo ngo igihe yakoranyaga umuganda w'inkwi ngo barabanje bamwakira neza mu bice 28 ngo bamucanira umuriro ngo ariko hashize umwanya muto ngo inshiri turuka mu muganda w'inkwi yo ngo imuruma hehe ku gikonjo ngo imaze kumuruma batangira kuvugana ngo bamwe bamuryanira n'inzara batuye umuntu uvuga ngo ni umukozi inshiri kamuruma ku gikonjo bamwe batangira kuvuga ngo ni umwicanyi abandi bamwita uburozi Pawulo wari warahamagawe n'Imana ngo ahita kunkumurira mu muriro ngo ntiyagira icyaba ndagira ngo ukunkumurire mu muriro ibi bibazo bikunkumurire mu muriro kandi papaya izi ntambara kunkumura ibi bigeragezo mu buryo bw'umwuka iyi mifumo yose ukunkumurire mu muriro aka gasuzuguro ni wowe udatunganya abandi ni wowe udatera imbere ibi bintu tubikunkumuriye mu muriro mu izina rya Pawulo ngo amaze kubikunkumurira mu muriro ngo babandi bategereza yimbe bategereza yuko ari bupfa kindutse barabibura bagiye gutegereza ibibi bakugambiriyeho babibure ngo barabibura ngo bahita bahindura baravuga ngo ni Imana hari abantu bashaka gucika Imana kandi Imana yarishe ngira umuntu ngo nibahindure mu izina rya Yesu nibahindure rwose nibahindure kuko dufite Imana dufite Imana itabara abayo iyo dusenze baratwumva dufite Imana dufite Imana itabara dusenze iyo dusenze iratwumva iyo dupfukamye iyo dusenze iratwumva haleluya haleluya numvaga umwuka amata kubabwira ngo nimukunkumurire mu muriro kuko ibi bintu bimaze igihe byaburiwe igisubizo ibi bintu byari bikugose Pawulo ngo yakunkumuriye mu muriro ngo babandi ninde utagira babandi hano ndashaka uyu muntu utagira babandi mvugira ngo babandi barahindura baravuga ngo ni Imana Imana igiye gutuma babandi bahindura bavuge ko nawe ufite Imana amen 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 uyu mugabo w'Imana Yosefu ngo bamaze kumuta muri cyacyobo ngo Imana iramwitegereza igambirira kumugirira neza umva uko byagenze ngo bamugurishije n'abayishimayeli ngo bamaze kumugurisha kubera ko Imana yakurikiranye icyo yavuganye nawe nababwiye ngo ibyanyu bifite gikurikirana iby'abakiranutsi bifite ubikurikirana ngo barangije bamukumugurisha ngo aragenda aca muri ya nzira ndende ariko icyo Imana yavuganye nawe kirasohora igihe kimwe ari premier ministre muri kiriya gihugu bya bindi Imana yamweretse birasohora ngo maze bene nyina bose baraza
ngo bamaze kuza bamubona turuka nkariya ngo Yosefu arabamenya inzara yarateye nkuko yabihanuye ngo baraza arabamenya ngo ariko bo ntibamumenya ngo Yosefu arababaza ngo muje gutata igihugu kidafite amaboko ngira umuntu muri kumwe ngo uzabamenya ariko bo ntibazakumenya Imana izaguhisha nababwiye byabaryoheye cyangwa uzabamenya ngo arabamenye arangisha arababwira ngo none muje gutata igihugu kidafite amaboko ngo arabategereza arababwira tubundi iwanyu umwari bangahe ngo aravuga ngo twari 12 umwe inyamaswa y'inkazi yaramuriye n'ikiriyo twaragikuye umvasha ubuzi ko ari abantu bakwikiriye ku bwawe umwe inyamaswa y'inkazi yagize yaramuriye n'ikiriyo twaragikuye abumva ese ubwo wanesha wowe bavuze ko bakwikiriye ubyiyumvira n'amatwi ngo Yosefu arababwira ngo mwigire ubwoba arabahumuriza arababwira ati biriya byose byabayeho kugira ngo mutabarwe mu gihe nk'iki ngiki Imana yabizanishije ibyiza kugira ngo namwe mutabarwe ngo barabagaburira bararya ngo bararya ngo abaha n'ibyo bajyana amafaranga ntiyayabaka ngo arangije ngo arababwira kugira ngo muzagaruke mugarukane Benjamin ndasigarana Simeoni nimuzana Benjamin nzamuba iri jambo twasomye mu itangiriro 43 haranditse ngo mbaye umwishingizi we umurongo w'icyenda ngo Rubeni yagiye imbere ya se aramubwira ati duhe Benjamin tujyane kuko nitutajyana ntibazongera kuduhahira ngo Yakobo yitegereje Rubeni abona yuriye uburiri bwa se abona yakoze ibizira abona ntacyo Imana yamuvuzeho ahubwo yakoze ibyaha yo ngo witwa Yuda ngo ageze imbere ya se ngo isara mwitegereza amurebera mu cy'Imana yamuvuzeho ndasaba ngo Imana ikurebere mu cyo yakuvuzeho ndasaba ngo Imana ikurebere mu cyo yakuvuzeho ngo amurebera mu cy'Imana yamuvuzeho ngo aramubona abona ko amufite icyizere aramubwira tubwo ari wowe ndamuguhaye Yuda ahita avuga ngo mbaye umwishingizi we ukugarurira nzaba ngukoreye icyaha kitazamvaho byanditse hano muri mwitangiriro ngo arangije aramumuha baragenda ngo bageze ibwami uzi ko nawe uzagera ibwami mbwira umuntu muri kumwe ngo nawe uzagera ibwami ariko mvuga uko bimeze tangira kwitoza ukuntu bagera ibwami ukuntu ibwami bavuga ukuntu ibwami bicara ukuntu ibwami birinda se bimeze bite mama Imana igukijije amarira wowe amarira we wowe mbega amarira uzi ko atemba nk'isoko Imana ije kuguhanagura ayo marira haleluya haleluya ngo arangije yicaraho ngo arababwira ati nibabagaburire ngo bageze ibwami bajyanye Benjamin yo Imana ishoze icyo yavuganye nawe ngo baricara barabagaburira ariko Yosefu abwira umuziritsi ati nubwo babagaburiye kariya kana gatoya ka bucura ka Benjamin mugahe ikirundo kiruta ibindi Imana ikumpera ikirundo uyu munsi ngo bagakundo ngo bashyiraho ikirundo yego ko ikirundo ngo bararura ariko ka Benjamin bashyiraho iki ikirundo Imana yakumpera ikirundo muri riteraniro koko ukagenda ufite ikirundo ngo baratambuka ngo igihe bari kugenda n'icyo kirundo ngo Yosefu yari arimo areba ko ryashari bamugiriye bakiri ifite ngo baragenda bicara areba bararya Yosefu arabitegereza ufite umururumba ati uyu se ko wamuhaye byinshi urumva ntibyaburaga ngo arabareba arangije aravuga ati ngaho nibabagaburire bamaze kurya arabapakirira n'ibyo bajyana dore bamaze kubipakira Yosefu abwira umuziritsi tufate iki gikombe ngo yari afite igikombe anyweraho ugishyire muri kiriya muri iriya baga ya Benjamin ngo nibamara kugenda ubakurikire ubabaze ngo ninde utwaye igikombe cya databuja
ngo bamaze kugishiramo ngo baragenda ngo umuziritsa arabakurikira ariruka arababwira ati nimuhagarare databuja yabagaburiye none n'intumwa iby'igikombe uwitwa Simeon ati rero nimushyire hasi dusake uwo bagisangana ni ukumwica umva kandi wa mutima wo kwishugiza ute uragarutse kandi Simeon niwe wamupfundaga no muri wa mwobo ngo baragenda barasaka umufuka wa mbere wa kabiri uwa gatatu wa kane wa gatanu uwa gatandatu wa karindwi uwa cumi uwa cumi na rimwe igikombe kiti parararara kiba kirigaragaje Simeon ati ni ukumwica umuziritsa aravuga ngo databuja niwe umenye uko agenza uwibye igikombe databuja niwe wamenye uko akugenza niwe wamenye ikibazo ufite imana itugirire neza imana isoza icyo yavuganye nande na Yosefu imana nisoza icyo yavuganye nawe imana igikurikira nicyo yavuze imana yakurikiranye Saduraka ibakurikirana mu itanura ry'umuriro uriya muriro ntiwabatwika ahubwo basanga harimo umuriro w'imana muvuge ngo amena imana ikurikirana Danieli iramukurikirana hariya mu rwobo rw'intare intare ntizamurya ahubwo zibona muri we harimo intare yo mu muryango wa Yuda igishyitsi cya Dawidi umwe wavuze ngo aranesheje imana ishimwe imana ishimwe ushobora kuba natinze amen amen nifuje ko tuganira irindi jambo nshaka gusorezaho jyewe ubuhamya bwanjye ni burebure ariko reka mbanyuriremo amen jyewe mureba genocide yabaye mfite imyaka itanu itandatu ubwo karike ntiwamenye iyo mfite ubu wayimenya jye ntabwo ntinya kuyivuga byahwaniyemo Yesu yangiriye ubuntu imaze kuba ubuzima nanyuzemo ngiye kubabwira igice kimwe cy'ubuhamya bwanjye nakuze nabonaga iwacu nta kibazo gihari mbona ari abantu batagize icyo babaye ariko muri iyo myaka kuko nari muto naje guhura n'urugamba bica abantu ndeba n'amaso bica umuryango ndeba n'amaso ariko imana njyewe mpiga umuhigo ndavuga ngo mana nintapfa nkabona mbaye muzima nzagukorera ndashima imana ko ubu ndi gukorera imana uwo muhigo nawuhize sinshatse guca muri byinshi ariko imbere yanjye hagwaga abantu mbireba inyuma yanjye bakahagwa abantu barabica barabamara famiye abavandimwe ndeba ariko ndashaka kubabwira akantu gato imana yemeye ko ncamo gakomeye umunsi umwe njya gusenga umuntu wishe umuryango wanjye umwe mu muryango wanjye hari muri 95 na 6 ahagarara mu gakinjiro mu rusengero aravuga ngo imana imbabarire ninjye wishe nisha n'abafamiliye buriya mwana yarandebye aramenye arandeba nari muri Corridor de Marche arangije kubivuga abantu bari bakifite ibikomere byinshi induru ziravuga abantu bamwe bati ni mu mushyira abasirikare kandi koko nyine byanabagaho iyo wabonaga umuntu ufite ikibazo wahitaga ubahamagara ingabo zari zihari ariko barangije baravuga ngo abantu bumva bababarira uyu muntu ko ari umwuka wera utumye yihana nabo nibaze hano imbere baraduhamagara muri uko kugenda nishakishijemo imbaraga zo kumubabarira numva ndazibuze ndangije ntera intambwe umuntu arambwira ngo wowe nugera hari imbere y'abakozi b'Imana birakunda ndatambuka batujyana mu cyumba baratwigisha baratubwira bati umuntu watuye yababariwe ariko wowe utababariye uracyariho umugayo kubera ko uwasabye imbabazi yaruhutse ariko wowe utababarira uracyikoreye umutwara baranyigisha bati genda umubabarire urahita ubona amahoro nahagaze mu rusengero
ndagenda ndambura ikiganza ndavuga ngo ntacyo reka mfe kumubabarira ariko yarampemuki yumvirizo mbabaze reka mfe kumubabarira ariko ikintu nkundira imana iyo uteye intambwe imwe usanga Yesu ahita atera 99 agusanga nyimara kuvuga ngo reka mfe kumubabarira nahise numva amahoro mu mutima numva n'inkurusyo ruvuye ku mutwe reka mufashe duha imana icyubahiro yarinze abanyarwanda namwe murimo uzamurira amaboko umbwirire mana ngo mana warakoze kumurindira mu makuba menshi uyimbwire kuko byari ibintu bikomeye baramufunze ariko jyewe nkumva ijwi rimbwira ngo kubera ko wamubabariye musuri reba umwana wo muri secondaire ujya gusura umunyururu babanyururu bishe nkajyayo bene data ndashaka kubabwira iyi nzira ijya mu ijuru turimo itandukanye n'izindi nzira muzi ndashaka kuza kugana ku ijambo nshaka ko dusorezaho ubuhamya ni burebure kubabwira uburyo naciyemo n'uburyo narokotse byo ni birebire naho ubuta mbabwira ko gace reka ngere ku kandi gace ndashaka ubwo twabirangije ndize secondaire niga ndi umuyobozi w'abarokore mu kigo ndarangije kwiga basengeye kuba umuvugabutumwa bwiza muri ADPR kuko twebwe batwita abarimu ndatangiye kuyobora itorero bimwe mu ntambara ikomeye ni ukubona umuntu yafashwe na toroba kubera ko yishe abantu ukamukasoringa ariko kubera ko umupasiteri aba ari imva y'abantu benshi abagomba kuti w'abantu bose murabyumva bene data ujye utinya umuntu imana yasize amavuta kuko imana hari ijambo iba yaramuvuzeho hari ubundi budahangarwa iba yaramuhaye murabyemera bene data nimubona abayobozi banyu hano mujye mububaha buriya amajoro menshi ntibaryama ubishuro ndyama mu buzima bwanjye n'ingeje indara mu bibazo ibyo nyemura kasoringi abagize gute ukararaho kaniyibagirwa ariko umwami Yesu azaduhemba muvugire ngo azaduhemba nkabihiwe se ntago mukunda ubuhamya reka mbabwire ubuhamya gatoya sozi munamenye ko munamenye beti mutumira uwo ari we si byiza se ni muntu ki ese yahuye na Yesu gute ubwo rero ukuntu nahuye na Yesu asilamu igihe rero barimo basenga kwa kundi alahi akibaru alhamdulillahi rabbil alamin ngiye kubona mbona umusaraba Yesu we ariko Imana izi guhamagara muyimpera icyubahiro mbona umusaraba mbona umusaraba munini mbona Yesu awubambweho numva ijwi rimbwira ngo uriya muntu ni wowe azira emera ukizwe umugarukire ndangije nisanga ndi kuvuza induru mu musigiti ndavuga ni Yesu we mbabarira niro tuva abasilamu bose barimo bareba umuntu urimo uvuga ibyo bintu nuko nakiriye Yesu urumva Yesu atarankuye kure ibikomere bimbana byinshi maze kwakira Yesu abasilamu baramfata banjyana imbere baravuga bati uyu muntu yasaze ntabwo ashobora kuvuga Yesu mu musigiti indera mpageze yo noneho umwuka wera nzaho mwishi ndatangira ndahanura ndi mu bitaro umudokotera umwe waruje kumvura aranyitegereza yitwa Dr. Olivier Nubarahari aranyitegereza arambwira ngo Imana irambwiye ngo uzakorera Imana irambwiye ngo uzakorera Imana uzaca mu nzira ikomeye uzayobora itorero yo ndashima Imana ko ibyo igivuga ibigeraho ntabwo ubayeho ku bwawe ubayeho ku cy'Imana ishaka kuba cyo abantu nimureke kuba ibyo mushaka ko mubabyo mubi by'Imana ishaka ko mubabyo hanyuma naje kuva muri ibyo bitaro ariko ndwana intambara abo mu muryango baranyanga baravuga bati uyu mwana aradusebeje
aradusebeje iri dina giyemo arakijijwe none agiye no muri ADPR kweri basi yajya no murindi muzuko baryitaga idini ryijije yagiye muri za niko baryitaga bavuga ibyo bashaka ndabyibuka ku musozi narindiho ninjye muntu wavaga kuri uwo musozi igihe nyine nakijijwe abantu barira bati turapfushije ariko mwijuru bavuze impundu bati turanezerewe kuri iyi Imana yikureba iranezerwa nubwo wowe wireba ukiburira igisobanuro Imana yikureba iranezerwa mama uragaruka mva rero icyo Imana ishaka irashaka usenga amasengesho y'iminsi ibiri kugira ngo Imana ikureho ikigeragezo kiri imbere yawe ayo masengesho uzayashobora nutayashobora uzayasenge mu byiciro ariko uzayasenge si ngombwa uzagaruka kugushaka ntakuzi ijwi ry'Imana niko ryambwiye Imana ikurinde amen amena ndangije ibyo tubireke nzakuva iyo ngiyo ndiga ndarangiza buzima burakomeza reka noneho soze naramaze gushaka ndashatse umwana w'imfura mubyaye poshi dezimeneka ku mezi atanu abaganga baravuga bati ibi bintu nibishoboka ni ukukubaga imana kuko yari yavuze ngo nzaguha umwana muzima naryamye mu bitaro bagiye kumbaga basanga mu nda hari amazi make yagarutsemo uwo ni dogiteri munyankindi wamvuraga asanga hari amazi yagarutsemo imana igarura amazi mu nda kugira ngo indengere ari amazi yavuye he imana ishobora kurema ikintu wowe wabonaga ko kidashoboka imana yakirema imana ishimwe hakuko ndeba mudafashwa di nabarambiye ko ntajya ndambirana haleluya ntago njya ndambirana mu buzima hari umuntu wigisha abantu bakishima bakagira batya batari ku buyashoje niko byabagendekeye nuko birangira ari ibi imana impa umwana muzima avukira amezi icyenda n'ibyumweru bibiri haleluya iyi imana ivuze ikurikirana ibyo yavuze icyo kirarangira mbyaye uwa kabiri noneho umuntu aravuga ati sha uriya muvuga butumwe nzamubabaza kweri araza afata umwana wanjye baje kumpemba ari ibirori nk'uko ni wanyu bihaba aramufata amwosa arwaye sida na hepatite sinabwe ko mba ubuhamya se kugira ngo ndashaka kubabwira ko ibyo murimo murwana nabyo biroroshye ntabwo byananira imana haleluya nukuri arangije kumwosa andaza ndamufata asanga arimo aramwosa mirumvikana najyanye umwana kwa muganga ariko ndamubaza nti se mama uranyonyereza umwana kubera iki arambwira ngo nta kibazo ubwo umukozi abaraje aravuga ati jye nditahiye uyu muntu ni umugome umuntu unyambuye umwana ku ngufu umwana yari asinziriye aramukangura umukozi arababara hari abakozi bagira ubunyangamugayo arababara ahita agenda mvuza umwana ibi bintu birakomeye nshobora kubikubwira ukumva biragangaraye ukavuga uti cyangwa nabireke cyangwa se ukavuga uti ariko buriya bintu byabayeho ariko bene da jya ubibabwira ni njye byabayeho Imana yaragira ngo igerageze agakiza kanjye ariko ndashima Imana ko yandengeye yo kigeragezo kiranuka kigeragezo kirinjira umwana wanjye arafite imyaka ibiri akana ubwo bagashyize ku miti ya sida kugira ngo ibashe kwica ubwandu mbere y'amasaha 72 Imana ishimwe ko yahaye abaganga ubwenge akana kanywa imiti muzabaze abantu banywa iriya miti n'umuntu mukurira mwica
akazezengera n'uwijombye kwa muganga agafatiriya miti iramwica nkaswe umwana w'uruhinja wameze umwana arababara umwana aratonyoka umwana turamwitegereza na papa turavuga tutari komana udupfuye iki ko nagukoreye ndi muto ko ntabaye mu byaha ko ntagendeye mu businzi ko natangiye murimo wawe ndumwa kubera iki ariko reka mbabwire cyo kigeragezo nkirimo numvise umutima wanjye umwuka w'Imana aba mu mitima yacu arambira ngo ubabarire umwana bakimara kumbwira ngo bakimara gupima uwamwonkeje bapima n'umwana twese baradupima basanga uwo mugore ararwaye baravuze bati nimutubwire niba umwana mumuha imiti cyangwa niba tuyire kuko iyi miti kuyifata ari uruhinja rw'amezi abiri biragoye ariko turavuga tuti Imana dukorera muvuge ngo amena haleluya cyane mubera Imana icyubahiro igitabara ndashaka gusoza sengera ibyifuzo ntimukihutire guta mujye mutuza muvi ijambo ry'Imana muvuge ngo amena Imana dukorera mvugira ngo irakomeye ntikibura kwigenza ikigeragezo kiraturya noneho mumva igitangaje ureba barokore tukajya tugemurira uwamwonkeje uwamwonkeje bahise bamufunga bamukatira imyaka 25 tukareba imyaka 25 turavuga tuti nitumera nk'abandi tukavuga ngo nagumemo tacyo bitwaye amategeko yakoze icyo agomba gukora ariko natwe ari cyo tugomba gukora nk'abakristo turagemuye reba beti yikoreye ingemu nge muri wanyonkereje umwana uwashatse kunyicira umwana tugashorerana n'umugabo twandika ibaruwa yo kumufunguza abantu bareba iyo baruwa bakavuga atari aba bantu nta kantu babura mu mutwe ubundi abarokore hari ubuzima tubamo butandukanye n'ubw'abantu amen se hano mwese muri abarokore tureba abarokore tazamuye n'uru murokore basubyiyumve mu uyu munsi Yesu ashimwe kuba umurokore nuko hakiri umwami Yesu ukihana ibyaha nuko abarokore bamwe bakatubwira batari ko mufite ubwenge mwaretse uriya mugore bakamuheza muri gereza abandi bakatubwira bati ubwo muragemura na nisoni ariko twaragemuye kuko twebwe turi abantu b'Imana kemura n'Imana yadushoboye ngo nta zindi mbaraga uko tugemura nkumva ijwi rimbwira ngo humura mwana wanjye tukagemura bigeraho ibiryo arabyanga tukajyana amafaranga twageze ubwo ibintu byose bidushiraho kubera kuvuza umwana basohoye ideni ryo kuvuza umwana amaze mu bitaro hafi amezi 8 umwana yavuyemo ameze nabi ideni rigeze muri miliyoni 10 noneho wa mugore kuko twamubabariye bamufunguye nyuma y'ukwezi arataha agiwe dusigarana n'ikigeragezo dupimisha umwana indeterimine tugapimisha indeterimine niko abantu baturyanira n'inzara bati disi barahahamutse none biruko bakemurira umugome abantu nimukishinga abantu bavugaga ibyo bashaka ariko ku mezi 18 dupimishije umwana dusanga umwana ni muzima dusanga Imana yakoze imirimo yo Imana nigiburu kwigenza haleluya hari ibibazo byinshi mushobora kumbaza hangaha umva bibi natabyumva muzasure ndahari ibaruwa yanditse ava muri gereza irahari iyo twanditse tumubabarira hari ngira YouTube channel yitwa Rabohora abantu bumvise ubuhamya baravuga bati ce n'est pas possible ntako ibi bintu bishoboka uyu mukore ntago ibi bintu yabikora bamwe bati nukubeye kambabwire jyubi babwira nabonye Imana itabara ku munota wa nyuma ubundi iyo banywe iriya miti nyuma y'amezi 3 barapima bakabona igisubizo eyita ni muzima cyangwa ararwaye ariko muziko Imana ijya yemera bikabe ndetermine endetermine uziko nibyawe bimeze nk'arendetermine ibirendetermine Imana irabihindura determine kuko Imana ntijibeshe Imana igihindura ibintu birende termine bikaba determine Imana nihindura ibyawe nawe bibe determine mu izina rya Yesu
wenda ndavuga ibyo muzima busanzwe ibintu bikomeye umwana yenda gupfa nagiye gusenga ngira umuntu muri kumwe ngo ajyusenga ndagenda njya ahantu genyine ndabwira imana ngo ndashaka kuvugana nawe ndashaka kuvugana nawe ndashaka kunyereka iby'uyu mwana niba uzagiriza umwana imana nungiye kubona mbona umucyo umucyo witangaza numva ijwi rimbwiye ngo nzagukiriza umwana kandi ndi imana ifunguye n'ufunze imana ibikora neza nk'uko imana yabimbwiye nubwo namaze icyo gihe cyose ntegereje imana yarabikoze nawe hari ibintu bikomeye amen haleluya kandi beneta ibintu mbabwira niba mutanabyumva umwuka araza kubibumvisha ibi bintu ubona bigukomereye imbere yawe nababwiye ngo imbere y'imana biroroshye imana yahindura amateka yawe ibi bintu ubona byananiranye bigakunda reka soreze kuri iri jambo riri mu byahishuwe reka turisome ndisorezeho turisengeremo ibyahishuwe ibice 20 umurongo wa 11 mbona intebe y'ubwami nini yera mbona niyicayeho isi n'ijuru bihunga mu maso hayo ahabyo ntihaba hakiboneka reka mbabwire muziko ibi bintu turi kunyuramo bigiye kugira iherezo muziko imbere y'imana nta muntu n'umwe uzabura imbere y'imana ngira umuntu mwicaranye ngo ntabwo uzabura ku munsi w'urubanza niho shoreje bene data uyu murimo dukora iyi mirimo y'imana tubamo hari urubanza rudutegereje mu ijuru buri muntu wese azaba ruhagazemo tekereza kuba umuntu yarakoze ibyaha akihana akagutanga kujya mu ijuru yohana uyu ngo yereswe intebe y'ubwami nini yera ngo abone isi n'ijuru bihunze mu maso hayo ngo ahabyo ntihaba hakiboneka ngo abone abakomeye n'aboroheje ngo bahagaze imbere y'iyi ntebe ibi sinzi ko biri bubaryohere ariko ndabibabwira ngo abona bahagaze imbere y'intebe y'imanza ngo nuko ibitabo birabumburwa ngo n'ikindi gitabo kirabumburwa reka nsoze mvuga ngo urubanza ruzabera mu ijuru nta muntu n'umwe uzabura yesu ashimwe ukomeye uzarubonekamo woroheje uzarubonekamo warize uzarubonekamo izindi manza babakatira badahari ariko uru rubanza ntiruzabamo ruswa shoje mvuga ngo niba hari umuntu waguhemukiye mubabarire murahari ndabareba ndasoza nkubwira ngo mubabarire kubera ko uru rubanza umuntu wese azapresenta ibye uzagenda uvuga uti naririmbye gutya nasenze gutya nta muntu n'umwe uzabura reka nsoze ku mugabo witwa Alexandre Legrand ngo yayoboye igihugu cy'Ubugiriki ngo arakiyobora ngo ariko ajya gupfa avuga ibintu bitatu bazamukorera aravuga ngo umunsi napfuye amateka ajya avuga ko yishwe na malariya aravuga ngo bazabaza isanduku ariko basiga ahantu amaboko agenda nanaba gutya avuga icya kabiri aravuga ngo amapawundi amadolari amazahabu bazayanyanyagize kugera ku mva ye avuga icya gatatu aravuga ngo abadokiteri bazabakomeye bazaba aribo baterura umurambo bawushire mu mva abantu baratangara baramubaza bati ibyo bivuze iki arababwira ngo impamvu bazanyanyagiza amafaranga ni ukugira ngo bimenyekane ko nta gaciro amafaranga yagira umuntu adakishijwe ntabwo amafaranga yatanga agakiza aravuga ngo kandi amafaranga ntiyahagarika urupfu igihe urupfu rwageze avuga icya kabiri aravuga ngo impamvu abadokiteri aribo bazaterura umurambo we ni ukugira ngo bigaragare ko amashuri menshi ubuzima bwiza bwinshi ntabwo bwagukiza umunsi w'urupfu wageze avuga icya gatatu
aravuga ngo impamvu bazanyanyagiza amafaranga ni ukugira ngo bizagaragare ko nta gaciro amafaranga yagira umuntu adakishijwe. Ubu ko mureba nta duka wajyamo ngo ugure amahoro, nta duka wajyamo ngo uvuge ngo nimumbabarire ibyaha, ariko amaraso ya Yesu yonyine niyo yadukuyeho ibyaha. Aya maraso ndagira ngo abantu bongere bayibiremo, bongere bayinjiremo. Uwari waracitse intege abyuke, ngiye gusenga. Yesu ashimwe bene Data. Yesu ashimwe Zion Temple. Amen. Se mwanyanze subwo mwaba mudafite dayimoni munyanze we. Yego mana yacu urabona nangitse ni ukuri. Woman of God, hallelujah. Hallelujah. Mukore Yesu yagiriye neza. Amen. Amen. Shoje ngira ngo dusenge. Dusaba Imana itwibize mu maraso ya Yesu. Hari ikintu ubona kigukomereye. Ndashaka gusengera abantu bananiwe kubabarira. Ukarananiwe kubabarira byaranze. Kandi cyo bagukoreye kiragaraga, haguruka gusengera. Ukabona kigukomereye, ukumva bidashoboka. Ubwo si Imana yashoboje we ntiyagushoboza. Haguruka gusengera. Imana ibaho umugisha. Imana ibaho umugisha. Tugiye gusenga Imana. Ikureho uru rubanza Satani yikurega imbere y'Imana. Gira ibintu rekure. Ibintu bitakureba birekure. Ahubwo ufate iby'umumaro mu izina rya Yesu. Reka dusenge. Waturemeye kuguhimbaza. Turabigushimiye. Yaturemeye. Yaturemeye kuguhimbaza. Yaturemeye. Yaturemeye kuguhimbaza. Turabigushimiye. Reka dusenge Imana. Amena. Amaraso yamenetse. Yaguyeho. Imbaraga nyinshi uri Imana igikora ibirenze iby'abantu byabayobeye. Turambuye amaboko imbere y'Imana. Hari ibintu byananiranye, hari abananiwe kubabarira, hari abatarakizwa, hari abatarakira agakiza, hari abataramenya Imana, hari abatarabohorwa. Uyu mwanya tuzamuye ibiganza, turashaka kutubohora. Amaraso yawe nabohore, amaraso yawe nakure uyu mwijima, amaraso yawe nakure icuraburindi. Terevoke dasaire hedi topaini kidre. Nimuhaguruke dusenge, nimuhaguruke dusenge. Ndasaba buri muntu wese ko asenga. Tugiye guhamagara Imana ya Abrahamu na Isaka na Yakobo. Hari ibintu tugiye guhirika mu izina rya Yesu. Ubu nibwo tugiye gutembagaza wikizamuka. Tugiye gusenga Imana. Mana yambwiye ngo uyu munsi hari igitangaza kiri bukoreke. Hari indwara ziri bukire. Hari ibintu bikomeye byari byarananiranye. Imana ishaka gukemura. Hari ibyawe wowe ubona bikomeye. Nta kintu gikomeye ku Mana. Ni Imana inyuranye ibihe bikabaho. Itegekesha ibyo yaremye ijambo bikemera. Tugiye gusenga Imana. Naraboho ndaririmba.
nshize karande gifite kuko niringiye imana nakarande nigendana nazo kuko niringiye imana nabukene ngomba guhura nabwo kuko niringiye imana hedi topa ya kidre tujye gusenga narabohowe narabohowe reka twigige faresi azasenga imana kuko Turagushimye ku bw'imirimo n'ibitangaza ubatse hagati muri twebwe kuri iki gicamunsi turagushimye ku bw'ibiririro by'abadayimoni ushenye ukabuhaye abana bawe kuba bazima turagushimye ku bw'imirimo ihambaye ubatse kandi imirimo igaragara n'amaso y'abana bawe turagushimye izina ryawe nirishyirwe hejuru turakubashe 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 turakubashe
amateka uhinduye kuri uyu musozi Imana ije gukora deliverance ije kubikuraho Imana isenye ibicaniro byubatse any topine ki decide zenevo kidre kandi Imana igariye urukundo hano hano any topine ki decide mureke turambura amaboko uvuge ngo mana tuzakugwa inyuma uvuga ngo mana tuzakugwa inyuma kuko no ufite amagambo meza Mana turagushimiye tugushimiye ko waturinze uducisha mu bintu bikomeye uducisha mu buhamya bukomeye uyu mwanya ngushimiye ko hari ibintu urangije muri riteraniro hari ibibazo ukemuye muri riteraniro ngushimiye ko hari indwara ukijije ngushimiye ko utanze agakiza ku batagafite aba bari kugenda bakabakaba batazi ibyo barimo tuzamuye aya maboko tuguhaye icyubahiro kugiye guhiye ikorari umugisha ukabagura ukabagurira imbago ngushimiye ko ukuyemo abashomeri ubaye akazi uri Imana ikora ibitangaza Heni topine ki decide ngushimiye ko hari imanuka ukuyeho imanuka zari zigiye kuba hano hantu mu izina rya Yesu tugushimiye ko ukijije inkongi y'umuriro Heni topine ki decide ibiduhiga ni byinshi hey hari abantu bubaciye amazu turagushimiye mana ntabwo waduha agakiza ngo twime umugisha reka ubugingo bw'abantu bukwizere hari abantu wishyuriye amashuri Hari abandi bagiye gukomeza kwiga abari barabuze minerivare turambuye ibiganza mana turakiriye umugisha uduhaye turakiriye umugisha uduhaye aba bantu bagiye kurira indege bakajya mu mahanga
dusigano heni topa yakidesaire ntibazagenda ngo bibagirwe ibyo wababwiye tubahaye ntasho mu kwizera turambuye ibi biganza reka abantu bubaha imana reka abantu bakiranuke reka abantu bareke ishari reka abantu birinde ibyaha ndumva umwuka ambwira ngo abantu bagire ishari barireke ishari kubera ko imana irashaka gukora imirimo hano imana irambwiye ngo abantu bagire ishari nibarireke abantu bari barananiwe kubabarira nibababarire abantu bari bakikoreye abantu nibabarekure imana ije gukorana nawe ibitangaza imana ije gukorana namwe ibitangaza nimunyemerere musamura amaboko yanyu mushimire imana hera hayo mushimire imana iby'imbaraga yakoze mushimire imana iby'iremeye muri iteraniro mushimire imana ikuye indwara hagati muri mwe iri ni isezerano mana ndagushimiye mana ndagushimiye ibyo wambwiye nibyo mvugiye aha saba iyo umugisha iri torero saba iyo umugisha abariyobora saba iyo umugisha abadiyakoni saba iyo umugisha abaririmbyi saba iyo umugisha abakristo ndagushimiye ko wihamagariye abantu kandi ugiye kubaka umurimo wawe hano hantu ndagushimiye ko hano hazaba eni hakore bisobanurira iba ry'uwambaje ndagushimiye kuzabikora ndagushimiye kubafukuriye amariba tukuvugirije impundu wa mana we tuguhaye icyubahiro izina ryawe niryubahwe uwakorera yakorera wowe uri imana itabasha kubesha uri imana isoza amasezerano no mu bikomeye biri uramburira itorera amaboko haleluya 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 nimuzamure amaboko mbabwire haleluya nimushimire imana numvise ijwi ry'imana rimbwira ngo imana ibabohoyeho ingoyi nibyabatwazaga igitugu haleluya kandi imana hari abantu ije kuburanira hano ije kubaburanira nimuzamurire imana amaboko mwakire imana ije kubaburanira izi manza zananiranye imana ije kuziburana abantu barengana imana ije kubarenganura imana ije gusoza icyo yavuze kuri iri torero itorero ryagize intambara zikomeye ndimo numva umwuka w'imana mbwira ngo mwaciye mu ntambara wareke kuburanira imana ibaha umugisha torero imana ibaha umugisha imana ibaha umugisha